naje nje kuguhobera ikindi nje kukuyagira unyemerere gikundiro wegamire duhozanye idora bawe barashize amarira na amariba ngo byihetsa bavandimwe unyemerere nkuyagire amarimbi yaruzuye yarweru n'ubusamo ngo bincike bakwivune naho ibyawe bagabane aramwicana rwigara imfubyi zibamagana ngo byemere banyagibye abo boro mbasigize gasakure wabavuraga umutima abonye ko watawugira atinya kwaza bivuga haramwica Kayitare wicikiye kwicumu jenoside iragize hatazagira usigara abakunzi ba radiyo iteme turabashuhuje. Iki ni cya kiganiro mukunda tuganire mugezwaho nanjye Emerance Kayijuka mfatanyije na Ashire Kamana. Mbere ko nkomeza ariko nagira ngo mbisegureho kuko Ashire Kamana ntiyabonetse. Turi ku itariki enye Nyakanga umwaka wa 2020. Ikiganiro cyacu cy'ubushize mwagikurikiye muri benshi kandi koko kuvuga kuri Munyangiro ubwira abanyarwanda ni nko kubashima ahantu habaryataga batahashyikiraga. Ndabashimiye mwe mwese mwaduhamagaye mudushimira munatubwira uburyo iki kiganiro mwakibonyemo. Hari n'uwatwoherereje akaudio nizeye ko ari mwanyumva muvandimwe warakoze karadushimishije. Hari n'abambwiye ko bakunda izi mpanuro zibanze nkunze gutangiza ikiganiro ndaryoherwa cyane mpita numva ngize intege zo gutegura impanuro z'iki kiganiro ariko mvugishije ukuri
ntibyanyoroheye kubera ingingo turi buze kuganiraho uyu munsi. Umutumirwa wacu uyu munsi muramuzi, yigeze no kutuganirira ku kindi kiganiro, ndetse ndabyibuka ko mwanatubwiye ko mwamukunze cyane. Tukaba dufite amahirwe rero yo kongera kuganirirwa na Prosper Bamara, ugiye kutuganirira ku ngingo ivuga ngo ubuhemu no kwikora mu nda ku nyungu za politiki. Iyi ngingo akimara kumbwira ko ari yazatuganiriraho nayitekerejeho, bituma nibaza ibibazo byinshi. Ese ubuhemu tubona ku ngoma iriho ubu buterwa n'izihe nyungu za politiki? Nk'urugero, kwica Kizito wabwirizaga ubumwe n'ubwiyunge, harimo izihe nyungu za politiki? Naho se kwica Rwigara wishyuraga imisoro yatezaga ubukungu bw'igihugu imbere, inyungu za politiki zarimo n'izihe? Kwica umunyamideli Alexia Mupende se buriya hari harimo izihe nyungu za politiki? Naho se kwica Dr Gasakure wabungabungaga amagara y'abantu ndetse n'aya Kagame, inyungu za politiki buriya zarimo n'izihe? Guca umutwe Majoro Kayitare buriya hari harimo izihe nyungu za politiki? Naho se kwica umunyamategeko Toyi Nzamwita, inyungu za politiki buriya zaba zirimo zaba ari izihe? Kwica Seth Sendashonga ni izihe nyungu za politiki buriya zarimo? Naho se kwica Suriyetuna Pina Kabenga, umusore w'inyangamugayo wari umucamanza, harimo izihe nyungu za politiki? Kujyana Barafinda Ndera nkaho nta mugore agira umushinzwe, buriya inyungu za politiki zirimo n'izihe? Naho se kubuza Amahoro Ingabire umubuza kuvuga ibitekerezo bye, koko bitanga izihe nyungu za politiki? Naho se gufunga Diane Shima Rwigara umuziza ko ngo yiyamamarije kuba perezida wa Repubulika, inyungu za politiki buriya zari zirimo n'izihe? Gufungira Pastor Bizimungu mw'icuraburindi imyaka n'imyaniko byahesheje Kagame inyungu zihe za politiki? Naho se kwica miliyoni y'abatutsi harimo izihe nyungu za politiki kuri Habyarimana cyangwa se ku bari bagize systeme yari asize inyuma? Simpakanye ko bishoboka ko ku ngoma zabanjirije ya Kagame habaye ubwicanyi bushingiye ku nyungu za politiki, kuko nari nkiri muto, ndetse ku ya Habyarimana aho nta nubwo navuga ko nari nkiri muto, ariko ntabwo nari mfunguye amaso nk'uko nyafunguye ubu. Ubu rero nsigaye nyakanuye, ibyo mbona birangoye kubyumva. Aho kubona abicanyi bakorera inyungu za politiki, nge mbona abo bita abasiriyo killers. Umusiriyo killer ni umuntu uryoherwa no kwica nta mpamvu. Uwitwa Richard Ramirez wavukiye El Paso muri Texas mu zunze ubumwe za Amerika, yari afite se wari waramwishe nabi, maze ahungira kuri mubyara we Miguel wari warabaye umusirikare ukomeye mu ntambara ya Vietnam. Iby'amahirwe make mubyara we Miguel nawe ntiyari miseke igoroye, kuko yakundaga guhohotera abagore. Muri make Miguel yakomereje aho se wa Ramirez yari ageze mu kwangiza Ramirez. Yakundaga kumwereka amafoto y'abagore yicaga urubozo, ndetse aza no kurasira umugore we mu maso ya Ramirez, maze Ramirez amera nka wa wundi wagiye buryasazi akazimira nzima. Richard Ramirez yatangiye ingeso yo kuba night stalker, cyangwa se ba bantu batera mu ngo z'abantu nijoro, afite imyaka 13 gusa. Mu mezi 18 gusa mbere ko afatwa yari amaze kwica abantu 13, udashyizemo 5 yari hafi no kwica. Abo yari amaze guhohotera bo ntibabarikaga. Dr Helen Morrison wakoze ubushakashatsi kuri bene ababicanyi yaravuze ati, ubwo abantu basanzwe tubabazwa n'iyo twateye abandi ububabare, ayo marangamutima ntarangwa muri bene ababicanyi. Akababaro n'uburibwe bw'urimo asambira imbere yabo abatakambira nta na kimwe bibabwira, babona usamba nkaho ari ikintu atari umuntu. Paul Bernardo, umwicanyi wari waribasiye akarere ka Scarborough muri Canada,
yahishuye ko iyo arimo yica yumva bimwemeza ko afite ubushobozi no gucisha aho ashatse ikiremwa muntu. Naho Ted Bundy, umwicanyi kabuhariwe muri Amerika, yaravuze ati, nta kinezeza nko kureba uwo nishe iyo ava mu mwuka. Ati, bihita binyemeza ko mfite imbaraga nk'izishobora byose. Ese ko ababicanyi bibasira ikiremwa muntu bihishe bashakishwa bagafatwa abantu bakaruhuka, abicanyi iwacu bica amanywa ava bakanabyigamba, umuti wabyo uzaba uwuhe? Reka tureke umutumirwa wacu atuganirire, ntimujye kure, wenda aranadusubiriza bimwe muri ibi bibazo bamwe twibaza tukanisubiza. Mbere ko umutumirwa wacu afata ijambo, nagira ngo mbanze nsuzume ko mikoro ivuga neza, maze mpe Prosper Bamara ijambo, nizere yuko anyumva. Prosper Bamara, uranyumva? Ndakumva, nubwo numvaga ijwi ryawe riri kure cyane, ariko ndakumva, sinzi niba unyumva neza je. Ndakumva neza. None ngira ngo twatangira. Okay. Nabanza kugushimira Emerance no kwihanganisha Ashire, mugenzi wawe mufatanyije ikiganiro, kuba atabashije kuba hamwe natwe kubera ibyago yagize. Imana imukomeze nawe umuryango we. Murakoze. Sinzi niba natangiye ikiganiro. Uyu munsi itariki ya karindwi, ku itariki ya 4 z'ukwa karindwi, mu myaka myinshi ishize 1994, ingabo z'inkotanyi zari zigeze mu Rwanda mu cyo twise kwibohoza. Twari dufashe igihugu n'umusirikare, twumva duciye impunzi, kumva abanyarwanda bagiye gutekana nta bibi bizongera kubaho. Nyuma y'imyaka myinshi rero, ubu hari impunzi nyinshi mu Rwanda, mu gisa n'ibibazo bikomeye bigenda bigaruka mu banyarwanda bidashira. Tukibohoza tuzi ko tubimaze, hakaza independence, nyuma bikagaruka, hakaza ibindi, tukibohoza ku itariki enye bikongera bikagaruka. Ese bituruka he? Biterwa n'iki? Ese twazabona aho duhera tubishyiraho akadomo tugatangira ibihe bishya? Ibyo birashoboka. Reka dukore ikiganiro dufite, turebe amateka, ibyo atubwira, turebe ibyo dupfa niba bifite ishingiro, ubundi turebe n'ingamba twafata. Mu kiganiro rero dufite uyu munsi ni ukureba ubuhemu no kwikora mu nda ku nyungu za politiki byahozeho mu Rwanda. Turanavuga tuti bigomba gucika. Iyo turebye inkuru z'amateka mu Rwanda, akenshi tubisanga n'ahandi ku isi umwihariko. Nubwo tubishingiraho, ariko ntitwagombye kubishingiraho tugira ibyo dupfa, kuko ni inkuru zisangiwe hafi n'abantu b'isi yose. Ugasanga turapfa ubusa nk'uburarwa bitewe n'ubujiji no kuba mu mwijima. Reka turebe ahagana mu kinyejana cya 14 mu Rwanda, hari umwami witwaga Kigeli Mukobanya, yitwaga Umututsi. Yatewe n'abanyoro turutse mu bice by'abanyoro mu Uganda, barakubitse bamwirukana mu ngoro y'i Kigali, barayitwika. Yarahunze ajya hakurya y'uruzi, aza kwiyegeranya, arabigaranzura. Icyo gihe hari igihugu cyitwa Induga cyari gituranye n'u Rwanda, yari igihugu gikomeye cyubashywe cy'abami b'abahutu bo mu bwoko bw'ababanda. Iyo tuvuze abahutu nyine ubwo nuko bivugwa, turaza kubireba nabyo. Umwami w'Induga yitwaga Nkuba. Iyo tubirebye rero, amwe muri aya mazina dusanga ari amazina y'amashushanyano, kimwe n'amazina amwe tubwirwa y'abami b'u Rwanda. Ushobora gusanga nk'iri zina Nkuba ryari igishushanyo kuko ryaba iry'umwami umwe waba yarabayeho mu gihe kizwi.
yewe ashobora no kubaho, ariko mu izina rye no mu buzima bwe bakarungamo n'abandi benshi n'ibindi byinshi. Biragoye gutandukanya ibyo mu ndimi z'amahanga bita myth n'amateka mu nyigisho. Usanga kenshi amateka mu bantu avuga mu buryo bwo gukomatanya ibintu byinshi bitabaye mu gihe kimwe, bikagaragazwa nk'ibyabaye mu gihe kimwe cyangwa se nk'ibyabereye hamwe kandi atari nabyo. Reka dufate nk'inkuru iboneka mu bitabo by'iyobokamana byo muri Aziya, nk'inkuru yitwa Daniyeli, umuhanuzi Daniyeli. Usanga ari inkuru bafata mu musore umwe bagatekeramo inkuru z'amateka maremare yamaze nk'imyaka 100 ku bami barenga benshi, bakayashyira mu musore umwe. Hari inyigisho ishaka gutambutswa maze igapfunyikwa neza mu nkuru y'umuntu kanaka wabaye icyitegererezo mu byiza cyangwa se mu bibi. No mu nyigisho z'amateka n'umuco bibaho, ugasanga ibyabayeho n'itarabayeho cyangwa se ibyabaye mu bihe bitandukanye biravanzwe, biryohera inyigisho. Reka turebe nk'amateka y'abene Gitore mu Rwanda. Ukumva ngo bakomoka ku mbwa yitwaga Gitore, yatoye umwana akazagizwa ibwami, akazavamo igikomangoma gikomeye, Imana ikazaha icyo gikomangoma urubyaro n'umuryango munini cyane. Hari inkuru za Nyagakecuru mu bisi bya Huye n'ubuhangange n'ibitsinda. Ukibaza niba yarabayeho atarabayeho, ibimenyetso bimwe bikakwereka ko yabayeho, ibindi batabayeho, kuko nta mbwa yagiye gutora umwana ngo imuzane ibwami, no kuri Nyagakecuru nuko. Hari igihe rwose usanga abantu dupfa ibyo twita amateka yabayeho uko twabwiwe, kandi mu by'ukuri wasanga ari n'inkuru zabayeho ukundi cyangwa se ahandi cyangwa mu bindi bihe bidafite aho bihuriye n'ibyo tubwirwa, cyangwa se zitanabayeho na gato, cyane cyane ko mu Rwanda tutari tuzi kwandika. Reka dusubire kuri Nkuba, umwami w'Induga. Ni izina dusanga mu mateka y'inkomoko y'u Rwanda, inkomoko y'ibimanuka, kumva mu buryo bukurikira. Baravuga ngo mbere na mbere hariho Nkuba ari we Shyerezo, akaba umwami w'ijuru. Umwamikazi mukuru w'ijuru yitwaga Gasani. Gasani umwamikazi w'ijuru ngo yari ingumba, ariko aza kubwirwa n'umuja wo mu ijuru, umve nka marayika utanga ubutumwa, umuja witwa Impamvu, amubwira ko azabyara umwana w'umuhungu. Nkuba ngo yabyaye mu buryo bw'umwuka, umuhungu usa na se cyane bamwita Kigwa, ari we Sabizeze. Gasani yamubyaye ku buryo bw'ijambo, amacandwe mu kanwa ka Shyerezo, ari we nyijuru. Bavuga ko Gasani yari afite icyansi, igicuba. Uyu mwana yamazemo amezi 9, ari umutima w'ikimasa wari warateretswemo, hakajya hasukwamo amata, hanyuma akaza kuvuka. Umutima w'ikimasa dushobora kumva nk'intangangabo n'ibindi, igicuba cyangwa icyansi twakumva nk'indi byaro. Uyu muhungu Kigwa, ari we Sabizeze, niwe wavuye mu ijuru akamanuka ku isi azanye inyigisho n'umuriro, twumva urumuri, twumve conscience n'ibindi, aherekejwe n'ibiremwa by'ijuru bimanuka. Niwe gisekuru cya Gihanga. Gihanga ni Ngoma Ijana, Nyangoma cyangwa se Nyiringoma uko yitwa, yahanze u Rwanda. Iyo tugiye mu gitabo cy'itangiriro cya Bibiliya, tuhasanga inkuru y'ibiremwa by'ijuru byaje ku isi bikarongora abakobwa b'abasangwa butaka, hakazavuka ibihangange. Kandi muri bene ibyo bitabo tuhasanga inkuru nk'izi, nk'ikorwani n'ibindi byinshi. Tuhasanga n'izindi nkuru z'umuhungu w'Imana ubyarwa n'umugore w'umwamikazi w'ijuru, ko yitwa na bamwe, abanje kwibwirwa na marayika, indi kazasamwa kubw'ijambo ryo mu kanwa k'Imana nyir'ijuru. Iyi nkuru nk'izi ni inkuru dusanga no mu Bayahudi, mu Barabu, mu Bagereki, mu bindi bice byinshi bya Afurika, Amerika n'ahandi, henshi cyane mu mico inyuranye no mu mateka y'ibihugu binyuranye cyangwa se y'amadini anyuranye, no mu nkuru zo mu bwami n'ibihugu by'ahandi turabihasanga. Icyo tubonamo ni uko Nkuba yabyaye Kigwa, akaba mu bwoko bw'imanuka, akenshi twita Abatutsi. Kumanuka ubwo ni ukumanuka, descendre, Faransa, descend.
tugarutse mu nduga turasanga Nkuba yarabyaye Mashira akamuha imitsindo n'ububasha bwo kuvuba agatanga imvura mu gihe yari yarabuze no gutegeka imyuka y'ubwenge n'ubuhanuzi. Akaba mu bwoko bw'ababanda b'induga akenshi twita abahutu. Nidufata ibimanuka turabona imishinga kumanuka. Ababanda turabona imishinga kubanda byasobanura yenda kuzamuka cyangwa se mu gifaransa twavuga evoluer cyangwa gukanguka kujya mu cyo twakwita trance cyangwa mu mwuka ko bavuga nk'uwafata ka drogue no kubandwa n'inkizi kujya nko muri dimension yindi. Izina Nkuba rero twaribonamo n'amagambo abiri. Ijambo rya mbere tubonamo ni ukuba, to be, kuba ubwo ni ukuvuga ngo ni nk'Imana niba ariko twabivuga. Turabibonamo andi magambo ka mu ndimi za Egiputa zo muri Ethiopia n'ahandi usanga rivuga roho ndetse ikintu gisigara umuntu amaze gupfa. Imbaraga zitanga ukubaho, isoko y'ubuzima, urumuri. Hanyuma hakaza ba bikaba byavuga ikifitemo ibintu bibiri, dualite, gore na gabo, ibiboneka n'ibitaboneka, ikibi n'icyiza, ijuru n'isi, mweru na muhima n'ibindi. Turasanga bihura rero. Tubihuje byose twavuga ko Nkuba yabyaye Kigwa imanuka akabyara na Kizamuka ababanda. Bamwe tukabamenya nk'abatutsi, abandi tukabamenya nk'abahutu. Ndetse byashyira kera tukazana Temana. Tugahekenyerana amenyo rukabura gica n'ibindi. Ubwo mfatiye ku rugero rw'ababanda n'abanyiginya ariko n'abandi nuko. Muri make turi bene mugabo umwe cyangwa se bene mugore umwe cyangwa se bene Imana imwe. Dukwiriye kubimenya bikaducengera. Ni ukuvuga ko aho kwicana twagombye kumva ko turi ingingo z'ukubaho kumwe. Dusangiye ukubaho mu by'ijuru no mu by'isi. Iyo ngutsembye mba nitsembeye amahirwe yanjye yo kubaho nuzuye mu bumana no mu bumuntu, mu bwenge no mu butunzi, mu mubano no mu burumbuke. Cyangwa se ugasanga hari nk'abantu twagiye tugiramo uruhare bitari na ngombwa. Akenshi tubiterwa rero no kutimenya no kutamenya no kudashaka kwiga. Ugasanga turapfa gushaka kuburana Rwandanze tutemera amakosa twakoze, tugashaka ko ibi biba ari iby'abandi gusa. Kuri bene izo nkuru n'amazina y'iwacu dushobora gusanga ahandi. Reka tunyarukire no mu Buhinde. Turasanga umwami witwaga Maya Sura cyangwa se Sura Maya. Bamwe bashobora kuvuga ngo ni Mashira, hari abanyarwanda n'ugisa bivuga bati se iryo zina ko risa n'iry'iwacu kandi akaba ari umwami nawe ufite ububasha. Uyu mwami rero yahuye n'Imana yawe yitwa Krishna, Imana y'urukundo n'impuhwe, imuha ububasha inamusaba kubaka ingoro y'ibinyabuzima ngo bijye mu ijuru. Uyu mwami rero iyo tumurebye ahantu yari ari mu Buhinde ni hafi mu burengerazuba bw'amajyaruguru y'igihugu cyitwaga Karinga cyangwa Karinga mu Buhinde n'ubu haracyariho. Hari abavuga ko ari uruhererekane rw'abami cyangwa dinasti. Yari afite umugore witwaga Hema, kumve Hima. Hima ubundi byavuga mu ndimi z'Abahindi cyangwa n'izindi mu Misiri n'ahandi zavuga ikintu kimurika, umwami cyangwa umwamikazi, ikintu cyiza kibengerana. Ariko ahandi kikaba cyavuga ikintu cy'umukara kirabura, bivuga ko umwamikazi agomba kuba yari igikara. Isomo dukuramo nuko ziriya nkuru z'amateka yacu zishobora kuba ari zimwe n'iz'ahandi henshi. Noneho ibyo abantu bibuka bakabishyira mu mateka yabo y'aho bageze bakabyita ibyabo. Ntabwo byagombye kutubera impamvu z'amakimbirane kuko harimo ibidafite aho bihuriye n'amateka yacu ya vuba ariko bifite ishingiro n'inyigisho zikomeye bihetse. Byagombye kudutera yo gushaka kumenya birenzeho. Ariko ushobora gusanga ibyo dupfa bitaranabayeho, wowe twita kanaka sinuwo yenda n'ubundi wabaho ikindi gihe cyangwa se ahandi hantu.
nabyo tuzabiga cyangwa turabigarukaho mu bibazo. Reka turebe ubuhemu no kwikora mu nda rero byakorwaga ku nyungu za politiki kuva kera mu Rwanda, ku buryo umuntu ashobora gutanga umukobwa we ngo yicwe kugira ngo akunde abone ubwami cyangwa ubutunzi. Muri ya mateka y'u Rwanda tutamenya ibyayo neza ariko meza, bavuga ko umwami Mibambwe wari umuhungu wa Kigeli Mukobanya yagerageje gutera Induga bikaba iby'ubusa kenshi. Yasanze agomba kwiyambaza izindi mbaraga z'ubupfumu n'andi mayeri kugira ngo azanyage imitsindo y'amashira, imitsindo y'ababanda, amutsinde, amwice, yigarure n'Induga. Yahisemo gutanga umukobwa we nk'umutego n'igitambo. Yakuriye Mashira hafi ye mu muryango akoresheje kumuha umukobwa we wari mwiza, aramushyingira. Yamwise Nyirantabwa cyangwa Nyirantabwa, ndetse nawe yasabye umukobwa we Bwiza ngo arongorwe n'umuhungu we Gahindiro. Bwiza bwa Mashira budashira irora n'irongorwa niko bamwitaga, yari yarashingiwe igikomangoma Rugayi cyo mu Burundi. Byarabahiriye baramubona, Gahindiro ajya kumwiba mu Burundi. Yamwibye umugabo we ku mayeri, yigize umukobwa ajya kumusura yiyita muri umuna we uvuye mu Rwanda. Ukundi abwira umugabo we ko kubera yamubwiye ko kubera urukumbuzi akeneye kurana na murumuna we bakaraba baganira. Ubwo Gahindiro amarana na Bwiza iminsi, umugabo yishimiye ko bagize umushyitsi muhire. Rimwe ajya guhiga, undi aramwiba, bagaruka i Rwanda. Avuye guhiga asanga bagiye arabakurikira, asanze bambutse Akanyuru, avuna umuheto we ajugunya mu Kanyaru ariyahura kuko abuze kwiga. Nyuma rero urumva uwo mukobwa ibikomangoma ubwami bwose bwaramushaka. Nyuma rero abanyoro barongeye baratera maze bafata u Rwanda. Umwami Sekarongoro arahunga, ahungutse anyura henshi, noneho haza no gucumbika ku mukwe we Mashira ya Nkuba mu Nduga. Yaje gutsinda intambara birumvikana n'abanyoro, ariko yaje no kwica Mashira nabe bose, nawe mu Nduga benshi yaratsemba arahigarurira. Uretse ko Mashira yanamucumbikiye we n'ingabo ze n'abantu be, akabaha ibyo bakeneye, ariko yari yaramuhanuriye ku neza ye. Yari afite umukobwa we, yari umukwe we, kandi yari ba mwana be yari yarashingiye umuhungu we. Ikindi umuntu yakwibaza uyu mugabo yashakaga iki, n'abategetsi b'ubu babikora. Reka twibaze kuri ibintu Mibambwe yakoze. Ashingiye umukobwa we kugira ngo azabone uko yica umukwe, yigarurira ubwami bw'Induga. Tukibutsa ko umukwe yari ba mwana, apfakaje umukobwa we, ubwo ari ugushaka gabona ubuhangane. Yishe umukwe kwa Ganza, yishe ba mwana, apfakaje umukazana we, amwiciye abe bose. Ubwo ni muri politiki nyine, kugira ngo yigarurire ibyo kwa se, igihugu n'ubutunzi. Ubwo kandi akitwa intwari n'umutabazi. Imyumvire namwe ubu wabaza ati yatabaye nde, wavuga ko yatabaye nde? Muri abo bose umukobwa we, umukazana we, ba mwana bose ari yararangije yigaruriye igihugu n'ubutunzi bwabo. Turareba na nyuma niba hari n'imitsinda y'abibye cyangwa abashije kubanyaga. Mw'Abanyarwanda se namwe Abanyarwandakazi koko murumva imivumo yagombaga gukurikiraho ingana iki? Ayo maraso yose kandi avuye no mu muryango we, kuko ibi byabayeho kenshi mu Rwanda. U Rwanda rukwiye kuzuhagirwa rukagangahurwa. N'uyu munsi wa none hari abavuga ko ibitambo bigitangwa hamenwa amaraso rimwe na rimwe menshi, ubundi make, ariko ku nyungu zitaruta ubuzima bw'abatangwaho ibitambo. Nibyo wakomojeho utangira. Reka duhinira iki kiganiro turebe Karinga n'ibyayo. Karinga n'amayobera yayo dushobora kuba twarabwiye ibitari byo, cyangwa se tutarasobanukiwe n'ibyo twabwiye. Reka tubwirwa ko Ruganzu na nyina wo muri politike, ko si nyina wamubyaraga, Nyirarumaga, bahanze indi ngoma y'ingabe ikitwa Karinga. Ubwo yariho yitwaga Rwoga, yari yaratwawe n'igice cyari gihanganye na Ruganzu mu ntambara z'imiryango, ni ya maraso yamenetse. Iyi ngoma Rwoga yari yarahanzwe na Gihanga. Aha naho twahibaza, ingoma yitwaga Rwoga
nyina wa Gihanga akitwa Nyirarukangaga cyangwa se Nyamigezi. Ingoma y'Ingabe nyine urumva ni rwoga, ukumva ibyo ni amazina asa n'ashushanya, asa n'atari amazina y'umuntu kanaka. Nyamigezi, Nyirarukangaga, Rwoga, nk'uko mu buzima butangirira mu mazi, hafi y'amazi n'ibindi nyabyara byose ibyo tuzabireba. Ubwo rero Karinga yahanzwe nk'ingoma nshya, ingoma iruta izindi mu buhangange, icyubahiro, imitsindo n'ububasha. Ingoma si icyo giti bajemo, ahubwo ni n'icyo icyo kimenyetso kiboneka gihagarariye. Ariko mu by'ukuri ntawe tubwira aho iyo Karinga yaturutse. Mu bashakashatsi ubajije, nabajije benshi, abanyamateka n'abandi, ntawe kubwira mu by'ukuri bya Karinga neza. Ni amarenga kandi nayo adasobanutse. Gusa Karinga dushobora kwibonamo nanone amagambo abiri. Turabonamo ya ka twavuze, turabonamo n'icyo na linga. Reka duhera aha ngaha dushakisha. Iyo turaranganyije amaso dusanga mu bice bya Repubulika Centrafrica n'ahandi kuzageza Congo, Zambia n'ahandi, Cameroon, hari ubwoko bwitwa Banda n'Ababanda. Abo Babanda muri Centrafrica n'ahandi Zambia, abo bafite ingoma yitwa linga. Yaka ishobora kwiyomekaho ifite igisobanuro. Iyo tugira abantu bahugiye mu by'indimi cyane bari kudufasha kubyumva, ariko niko bimeze. Wareba imiremere y'iyo ngoma y'ubwo bwoko bwa Banda ugasanga irasa neza neza na Karinga y'u Rwanda. Igaragazwa n'umwenge utambitse, fansi nini mu rubavu rwose n'indi miterere. Ni ingoma zirangira cyane izo za linga, cyane zikaba zakumvikana kugeza mu birometero byinshi. Na Karinga nuko vuze impuruza no ku misozi ya Hebarayo ni zimwe rwose. Ese byashoboka ko Karinga yaba yari ingoma yo kwa Mashira ya Nkuba mu Babanda binduga? Ku Babanda bose bafite iyo Karinga, kandi bigaragara ko byashoboka. Iyo linga ikaba yaratwawe bushimusi na Sekarongoro amaze guhitana Mashira, none imitsindo n'ingufu zayo, energie surnaturelle cyo niba ariko kwabyita, bikamuremerera kugeza ananiwe kwibasha. Noneho bigasaba ibitambo byinshi cyane byambukiranya ibisekuru, bagahora batomena amaraso bayibasha. None se haba harabaye intambara ya Karinga iteye ubwoba irimo itsemba abantu, bikaba ari nayo mpamvu habayeho gucurikiranya amateka no kuba hageragezwa kuzinya burundu amateka y'Ababanda bo kwa Mashira ya Nkuba? Ibibazo byo kwibazaho bya byinshi cyane. Ariko bo nubwo batsinzwe, ababashije guhunga ntibari gusakaza nk'iryo banga niba ari byo. None se Ruganzu yibye cyangwa yakopeye Karinga mu bihugu by'Ababanda bakure, iyo za Centrafrica, Zambia, Cameroon n'ahandi, Congo? Kiyo ngoma ari y'Ababanda muri rusange n'ubugirwa n'ubundi bwoko tundi cy'Ababanda b'u Rwanda binduga twavuga ko batari bayifite cyangwa batari bayizi. Ruganzu se aba mu myaka atari Rwanda yaragiye mu mahugurwa muri ibyo bihugu by'Ababanda bakure, akagira iki twakwita initiation cyangwa batisimo, noneho akazazanye n'imitsindo yabo. Niyo ngoma. Murumva ko amayobera ari menshi. Iyo turebye izina Karinga rero na linga turisanga n'ahandi ku isi, nimwe navugaga kubisanga ku isi henshi atari umwihariko, kandi byaryo bihura n'iby'iwacu n'iby'ahandi. Reka tujye mu Buhinde nanone, niho nakunze gukurikirana ibyabo. Turahasanga ikizwi nka Guerre du Karinga. Ujye muri Google rwose wandike Karinga wowe cyangwa se Guerre du Karinga. Mubaza amateka ya gisirikare, histoire militaire, intambara ya Karinga yo mu Buhinde yabaye mu mwaka wa 600 mbere ya Yesu, yamaze imyaka 4 5. Ni imwe mu ntambara zamennye amaraso menshi kurusha izindi zose zabayeho. Igihugu cya Karinga cyari kirinzwe n'imbaraga nyinshi cyane z'abantu n'indi myuga. Mu burasirazuba bwo hagati y'Ubuhinde cyari gikomeye, n'ubu kirahari. Cyatewe n'umwami witwa Gashoka w'impuzabwami Empire ya Maurya. Nyuma yo gutsinda ahita ninjira idini rya Buddhism, kandi hahita hatangirira gukomeza ibyitwa non violence muri Buddhism, kubera uko yahamuwe kandi n'abandi bahamuwe n'ayo maraso yamenetse mu ntambara ya Karinga. Iteye ubwoba. Tugarutse u Rwanda, nyuma y'intambara yo ku Rucunshu havutse uruntu
nayo yamaze abantu saza kubivugaho. Ubwami bwa Karinga buratsindwa. Twibuke ko Kanzogera atarabangamiwe no kuba Karinga yatwikwa rwose kanavaho n'ibyayo. Ko Kanzogera yerekanye umuhungu we Mutsinga wari muto cyane, arangururijwe ati haguma umwami guhitira mufite ingoma irabazwa. N'ayo magambo kwitesha agaciro muri make nawe ntiyemeraga cyangwa se tubya bibonaga. Ingoma irabazwa haguma umwami guhitira mufite. Umwami arahari ngo tubone Kanzogera ni ukuvuga ngo umwami nashaka se kandi numushaka mutwike byose nakaringishe ntacyo byari mubwiye. Aya magambo y'uyu mwegakazi Kanzogera arahura neza nawe mu kiganiro Dr Kambanda Charles aherutse kugirana na Jean Paul Turayishimye kuri Radio Iteme ni muri iki cyumweru gishize. Kambanda yahishuye ko ngo ni mu cyumweru gishize rwose iki kiganiro giheruka. Kambanda yabwiye Ndayishimiye ko Turayishimiye ko ngo Perezida Kagame yaba yaratumye intumwa kuri Kigeli ari muri Amerika kumubwira ngo umwami arahari. Ni ya magambo ya Kanzogera, mbese umwami arahari yagumwa ni Kagame wowe uzaza uri umugerero uri umuturage. Muzumva icyo kiganiro cyangwa se mushake Kambanda yarasobanura aranabisubiramo rwose ubwo butumwa bwagiye akamubwira ati umwami arahari ni Kagame uzaza uri umugererwa uzatara umuturage cyangwa ururere. Ntabwo sinziye Dani bari kubera ko yafashe amagambo yo mu gisekuru cye, ariko biragaragara ko amagambo ya Kanzogera yongeye kugaruka vuba. Ako karagaciye mari kuko ikiganiro nanjye numvise mu kuri Radio Iteme. Abumvise icyo kiganiro cya Radio Iteme barabyumvise. Reka twikomereze. Niba bishoboka ko Karinga yaba yaribwe rero mu bahutu b'ababanda bo mu Nduga, ese ntibyasobanura impamvu ubwami bwa Karinga bwazigijwe n'umushyitsi wahingiye mu Nduga ya Marangara? Byaboneka se nko kwisubiza ibyabo? Nubwo bo ubwabo baba batari babizi, yewe babimenya yenda bari gufata Karinga n'ububasha bwayo bakabukoresha mu gukemura ibibazo by'Abanyarwanda cyangwa se bagasoza ibihe byayo neza mu mihango ikwiye. Siko byagenze. Twavuga hari ko batanayimenye maze nabira baramerera nkuko yaremereye Abanyiginya bahirikwa nabo mu majyaruguru yo mu Bushiru. Hari uwambwiye ngo n'Akayibanda agomba kuba yari wo mu bwoko bw'Ababanda. Ntabwo ndabasha kubona uko mbaza neza ngo menye niba ari byo. Urumva amateka y'u Rwanda yabateye amatsiko cyane. Nyuma rero Karinga yaje gutorwa mu Giteme nabo ku ngoma ya Merende bigamba itsizi barayituka nabo kababaho ingoma yabo baca myanya y'intoki imivu y'amaraso irayiherekeza. N'ubu Abanyarwanda ntituragira ekilibre umutuzo kubera ubwiyemezi ukumva guke uguhitamo nabi tukishora mu bidakwiye birimo no kumena amaraso y'ibitambo kuko hari ababivuga batyo. Tugaruke ku izina Karinga. Televiziyo ndimi z'ahandi uko iryo jambo Karinga ryaza. Iyo ka twavuze imeze isobanura igisa n'Imana kiba mu muntu, urumuri, izuba, ubuzima, isoko y'urumuri. Yaringa tujye mu Buhinde. Buhinde tuhasanga ubumenyi bwinshi cyane. Linga cyangwa Linga mu Bahinde ni igishushanyo gisobanuye ikimenyetso cy'ububasha buruta ubundi. No Karinga ikimenyetso evidence cyangwa se preuve yo kubaho kw'Imana nicyo bivuga. Linga igaragara mu ishusho y'igitsina gabo gishinze mu mbaraga zacyo zose, bigaragaza icyo abantu bakwita mu Gifaransa puissance créatrice cyangwa masculine niba ushaka. Icyo kimenyetso kikabafasha kwerekana Imana yitwa Shiva, Imana irinda, igasenya, ikanubaka, ikanarema. Ni imwe mu butatu bw'Imana zabo hamwe n'iyitwa Brahma na Vishnu. Ubwo Karinga byasobanura tubishyize hamwe ikimenyetso cy'ububasha n'ubuhangange buruta ubundi burinda, burema, bubyara, ubuhangange budasubirwaho buhoraho. Ku rundi ruhande twumva hari Abanyarwanda bavuga ko Karinga yamenerwaga ibice by'igitsina gabo, kumva bijyanye na cya gishushanyo tubona mu Buhinde nanone, ariko bakabivuga yenda batazi ibyo bavuga. Ibi biratugarura mu byo twakomeje kuvuga ko ushobora gusanga ibiduteranya n'inkuru dutera kumarana no kurebana y'ingwe bishobora kuba bitari uko tubifata, uko twayubwiwe cyangwa se uko tubyitwaza, nyamara tubyumvise byashobora kutwubaka aho kudusenya.
ikaducumbikira ni inkuru ushobora gusanga ari n'iz'ahandi ibyo twibaza ko tumaranira nk'iyo kari ugasanga n'ibyawe ntitubisobanukiwe neza. Ni muri cyo tureba inkomoko y'abanyarwanda uko yegeranyijwe n'abashakashatsi banyuranye barimo benshi abanyarwanda n'abanyamahanga yewe na Musenyeri Kagame arimo. Icyo bahurizaho mu bushakashatsi makuru bagerageje kubona mu babifashe umutwe ni uko hariho nyine nk'ubasherezo wabyaye ikigwa nyina akaba Gasani cyangwa Namariza, hanyuma hakaza witwa Kobo bivuze Merano, Randa kimaze kwerekana Randa, u Rwanda ni ukuvuga ngo u Rwanda runini, hanyuma hakaza Gisa muntu akazabyara Kizira akabyara Kazi akabyara Gihanga, nyina yawe Gihanga akaba Nyirarukangaga cyangwa Nyamigezi. Gihanga yagize abagore benshi bo mu moko yose. Iki ni ikintu twakwita nko mu Gifaransa particularité, yashatse abagore ba Gihanga bari benshi. Kanyandorwa wabyaye Abashambo, Karundi abyara Abarundi, Kagesera Abagesera, Kanyabungo abyara Abanyabungo Abashi, Rutsobe abyara Abatsobe, Nyirarucyaba Abacyaba, Kanyarwanda Abanyiginya, Kazigaba Kagesera abyara Abazigaba n'abandi. Mukeba wa Gasani yari Nyabunyana, yabyaye Mututsi n'abashiki be babiri barimo witwa Nyampundu. Bageze ku isi Kigwa yarongoye Nyampundu, babyarana Sukiranya. Sukiranya yaje kurongorwa na Nyirarume Mututsi, inceste, babyaye abana. Hari abavuga mu Rwanda mu Kinyarwanda ngo ni Nyabutuga n'abana babyawe muri mariage Nyirarume rongora umwishywa we, abavukana n'ibindi byo muri ako babyaye Serwega ari wabyaye Bega nibo bakomokaho Muha Abaha na Mukono Abakono. Ibi bya inceste nabyo ni ukubibazaho n'ubwo iyi nkuru yose nyine ari ishobora no kuba igitekerezo mu Barabu bibaho, mu Bazungu bamwe turabihasanga no mu Bahudi, ni ibintu bishoboka ko n'ahandi byahaba. Aba uko ari batatu bahuriye kuri toteme y'igikeri. Aba bene Mututsi nibo Batutsi mu by'ukuri, abandi bagombye kwitwa Abatutsi hagendewe ku nkomoko. Oya, ubwo bari Abanyiginya bene Gihanga n'abandi ntabwo ari Abatutsi tugendeye ku nkomoko tubona muri izi nkuru. Ariko rero ibintu ntibiba bigarukiye aha, hari ibindi byagiye bizamo. Hirya y'inkomoko haza kubaho n'imyemerere y'idini cyangwa inzego z'ubukure mu idini n'imihango, inzego z'imirimo, z'ubutoni, z'imibereho, z'ubukungu, inyungu za politiki, amacenga ya politiki. Ibi byose bigatuma ibintu bishobora kuvamo ibindi, cyangwa se ijambo rimwe rishobora gusobanura ibintu byinshi icyarimwe bidafite aho bihuriye. Tutsi, Hutu, Twa bikaba byavuga ibindi n'ibindi, bikaba bifite ibisobanuro nka bitatu cyangwa bine bitari bimwe, byose bivugwa n'ijambo rimwe. Ugasanga rero ntitubyumva, bamwe turanabipfa dufite ibintu bidahuye tutagombye no kuba dupfa, bidafite n'aho bihuriye. Twibuke ko hariho idini rya Gihanga mbere, kandi ko atari ryo rya Ryangombe. Oya, rya Ryangombe byanashoboka ko ryaje nyuma cyane bizanywe n'Abega cyangwa se Abatutsi muri rusange bavuye i Burundi. Abega rero bamaze kwirukanwa mu Burundi, bamaze gucibwa i Burundi, bazamukiye mu Bugesera bazana n'irindi dini. Yewe ni no muri ibyo bihuruye icyo twakwita sinzi ko tuvuge mu Gifaransa brutalite cyangwa violence, kumena amaraso n'uburiganya bukabije byatangiye guhinduka nk'umurongo ngenderwaho n'uburyo bw'imikorere mu kuyobora no kubana n'abandi. Ibitambo by'amaraso byabaye nk'umuco. Hano hari ababivuga batyo, ariko nk'uko twabisobanuye inkuru zirimo byinshi. Si byiza ko hari abakumva ko Abega bose bakoresha violence, brutalite cyangwa se uburiganya no kumena amaraso kugira ngo babashe gutekana cyangwa batunge bakomere. Oya, ntaho bihuriye, kuko tubazimo bamwe b'imfura, ab'imfura nzima nk'uko tuzi ibihutsi mu yandi moko yose. Twanga ibyo nabyo biteresheje. Ni ugufata inkuru no kugira uburyo tuzumva n'uburyo tuzifata twaziganiriza, ariko ntitubigenderaho tugira ibibazo duteza mu buzima busanzwe. Ubundi mbere y'ibyo bihe filozofi ya Gihanga n'idini rya Gihanga byari ukwigisha ubuvandimwe no kujya hamwe binyuze mu nyigisho, gusabana no kwishyira hamwe.
icyo twakwita association cyangwa se reunification, ubwami bukagenda buniyongera bumwe bwegerana n'ubundi ariko batarinze kujya kumena amaraso. Icyabikomezaga n'inkomoko yabo kwa Gihanga, kuko kwa Gihanga n'amoko menshi yagiye avangavanga, arimo abo twakwita tw'abahutu, abatutsi, abashi n'abandi. Tugendeye ku myumvire yacu y'ubu ngubu, bene Gihanga bagira totemi zinyuranye mu miryango yabo cyangwa se amoko yabo menshi. Umusozo rero twavuga iki? Mu gusoza twavuga ko ari byiza kugira amatsiko no kureba hirya y'ibyo twumva, kuko byanashoboka ko ibyo dupfa aribyo byagombye kuba biduhuza. Byashoboka ko tuzira kumva nabi cyangwa se kutumva, kuba injiji zize wa mugani. Fata urugero, yigeze guhura n'abantu bajya impaka ari abagenzi batatu, imitsi yareze byacitse. Icyo bajyagaho impaka cyari ubwoko bw'abahutu n'abatutsi, nuko ngo badashobora kwiyunga kuko babesheranye bagatangana, bamwe bagafungirwa ubusa cyangwa bakicwa. Bamwe muri 90 inkotanyi ziterwa n'abatutsi muri rusange, abandi nyuma y'indege inkotanyi zimaze gufata ubutegetsi. Iki gihugu n'abahutu niko twazi. Kandi buri wese yagize igihe cye cyo gutangwa, kubesherwa, gutungwa agatoki, cyo kubabarana biragoye. Bibuka ko nababwiye ko habwe nkese ko numva muzi neza ikibazo n'imvano yacu, kukimuvuga ko bidashoboka kukirangiza, kandi mwese mukabihuriza. Buri wese niyemera amafuti n'ubuhemu bye, kandi buri wese ababarira umutima we kugira ngo nawe akunde azababarirwa mu mitima y'abandi. Igishekeje rero ni uko muri abo bose ntawe navuga ko yarazi n'ubwoko bwe. Mu by'ukuri ntawe aruzi niba ubwoko yiyitiriraga ari bwo bwe. Umwe yari afite sekuru mu Tanzania, undi muri bo yaratawe na se wamubyaye akarerwa na nyina wo mu bwoko yavugaga ko atari ubwe kuva afite ukwezi kumwe. Uwa gatatu we yari umurundi ukomoka ku Bagesera bo mu Gisaka, uretse ko yari yarabaye mu Rwanda igihe kinini, afite ubwoko yibonamo. Ukumva abantu mu Rwanda ngo twe turabo kwa kanaka, izina warireba wacu kumva, ugasanga ibivugwa bishushanya nk'abami benshi babayeho mu myaka yarenga n'igihumbi. Gusa bikaba byarahurijwe mu muntu umwe, babiri cyangwa se batatu, ndetse tukaba dupfa ibintu byabaringa cyangwa by'icyuko utamenya ibyabyo. Ugasanga abantu barwanira ubututsi atari n'abatutsi, ugasanga abandi barwanira ubuhutu atari n'abahutu, cyangwa n'ibyaha y'amoko ari ibintu bidasobanutse cyane, bidasobanukiye ababipfa bavushanya amaraso. Iyo witondeye ibyo mu Rwanda usanga bishoboka ko inkuru zivuga mu bihe byo hagati y'abami Kigeli Mukobanya na Mutara Semugeshi, yenda n'ubagarukiriza kuri Ruganzu Ndoli, zishobora kuba zikomatanya ibihe by'amateka n'inkuru birebire cyane kurusha uko bivugwa, imyaka yarenga 100 cyangwa se n'ibihumbi. Birashoboka rwose. Ubundi imbere ya Mukobanya ho ushobora gusanga buri mwami uvuga umwe cyangwa se abenshi muri bo ari igishushanyo cy'igihe kirekire cyane cy'amateka amwe muri yo ashobora kuba yarabereye n'ahandi hantu hanini cyangwa se hakure y'aho tubwirwa, kure cyane nk'aho hose twavuze. Ubwo rero ugasanga byacitse, abantu dufite inkuru itarabayeho uko tubwirwa cyangwa se itaranabayeho. Inama rero, reka turebe inama. Nidusigeho gukomeza gupfa ibyo tutagombye kuba dupfa, nitugira amatsiko yo kumenya byinshi, kandi byose tubifate nk'ubukungu dusangiye. Nitwamagane ukumena amaraso kose no gutanga abagore n'abakobwa bacu ibitambo ngo bicwe cyangwa kubakoresha mu koga kugira nabi kubera inyungu za politiki n'amaronko. Buriya no kubarunda mu myanya y'ubuvugizi cyangwa se y'ubuyobozi hanyuma bagacirwa ururimi. Bagacirwa ururimi ni kimwe no kubagira ibitambo, kuko gupfa ukavaho no gupfa nabi ubona bawe nawe uhagarariye bicwa ntuvuge, byose biteye agahinda. Byose ni ugupfa. Umupfu ni umupfu. Nta mupfu n'undi mupfu ntaba. N'uwapfuye ahagaze cyangwa se agapfa yicaye mu ntebe y'amazina menshi, wahita depite, wahita senateri, wahita minisitiri, meya cyangwa se polisi. Aho ari umupfu kimwe n'abandi bapfuye. Ariko abapfu bamwe baba ari abapfu bashobora kuzuka, abwirwa benshi akumva bene yo. Katuvuge dutyo.
no mu bihe bya vuba rero nimwibuke abagore rero bagiye bagira ibyago mu Rwanda batanze ibitambo se bizavuga turetse nabo babwiye mwibuke Roza Kabuye ashorwa mu Budage no mu Bufaransa kandi ku iriti y'abashinjwa yari hamwe n'abagabo gusa atwari bati nimureke dushore uyu mugore umwobo w'impiri niba itarimo tumenye ko ntacyo twikanga ariko niba irimo aba ari ibikoco abagore barashorwa Canada guhimuka ngo ni ukuneka no kuzengereza abazamburwa ubuzima ibyo byaciye mu nkuru z'amaradiyo ya Canada bavuga ko kwita Kizito urubozo no kumukanga amagambo mabi fati wowe Inesi igenda aba ari wowe umuhuza mu mutima barashora umugore ngo niba bibi bizakorwa kigomba kuvaho abagore banakeneye kurindwa no kurindwa ibintu bimwe na bimwe urugamba rukomeye nibo dushora ibitambo nibo dushora uretse ko kandi n'abagabo batagomba kubitamba oya bagomba kwishwa nabo kigomba kuzira ibitambo byo kumena amaraso y'abanyagihugu yamena umwe cyangwa ku bwinshi nibihagarare uwumva atatwara abisubiramo uwumva atatwara adatanga ibitambo byo kumena amaraso y'abana ataremye nahigamira ababishoboye abashoboye gutwara batayamena bamwerekera uko ikiremwa muntu gifatwa nashaka azagaruke amaze kubona urugero cyangwa se nyine yitonde bamwereke kuva mu Rwanda rwa kera amaraso aracyakomeje kumenwa ku nyungu za politiki cyangwa z'indonyi birakabije ni ukubyanga mu mitima yacu noneho uko kubyanga kukazasesekara no mu buzima busanzwe twabivuga dute twakwiba erega no guhaguruka umuntu akamunura hagati y'amanitse yicaye cyangwa yagize uruhare mu kumanika cyangwa akamanitswe we yiyicariye ntacyo yica ntacyo akiza ega buriya ntibyaba ari umwanzi byaba ari amahano ntabwo byaba ari amahano nabyo buriya bishobora kuba byose ni ugutera hagati abantu bakisubiza icyubahiro ugutinyuka n'ubutwari bakitandukanya n'ikibangamira umuntu wundi cyose nitwirinde kandi twamagane uguhishira no gucurika amateka ku nyungu za politiki duhereye kuyavuga rwose ducike ku ngeso yo kuvuga ngo abishwe ntibishwe kandi barishwe tunini ntidusigeho kuvuga ngo abishwe bazize abari barapfushije cyangwa ngo bazize amasasu yayobye kandi amanama yarahamagazwaga amazuba yaka agahamagazwa n'abatware agahagarikirwa n'abashefu ntidusigeho gushinyagura no kuvuga ngo abishwe barizize cyangwa se ngo bateze amajosi ntaho ibintu nk'ibyo byagirira igihugu ntaho byakigeze ingeso yo gushakira umutuzo n'ubutunzi mu buhotozi igomba gucibwa igacika niba ushaka umureti rwose nakugira inama yo korora inkoko na dendo aho kuwushakira amaraso y'abantu nuko pe inkoko kwera tuzi ko iterabwoba rikomeye rituma abantu batinya kuvuga ibyabaye batinya kuvuga ibyo babonye cyangwa se bakabivuga nabi bigura byatinda bikazavamo inkuru zitari zo kandi zigoye kugorora nitwange rero kandi turwanye iterabwoba aho riva rikagera ihega agati kamanikwa n'abantu burya kanamanurwa n'abantu kandi tujye twibuka ko kwica umukuru w'igihugu nta cyiza byatuzaniye mu bihe byashize byose ni ukubitekereza ubundi ntihakagire ubakanga uzabakanga mbese ntamwe muzamukanga cyangwa se muzamunaniza kuki mwemera gukangira mwitinya gukanga rukora ibi nimukunde Imana dukunde abantu dukunde n'abanyagihugu dusangiye imibereho n'amateka murakoze emera n'abandi batwumva mwese kugira ngo byari urakoze cyane Prosper Bamara ibi bintu kubyumva ntabwo byoroshye kuko amateka y'u Rwanda ni amateka maremare kandi arimo ibintu byinshi cyane bisobekeranye ku buryo umuntu hagomba ubuhanga kugira ngo umuntu ashobore kubyumva neza
buryo no mu bibazo byanjye uraza kumva neza yuko mpuzagurika hari ibyo ngenda nitiranya umbabarire. Ese abantu benshi bambwiye ko introduction batigeze bayumva, nagira ngo mbabaze niba ubu ngubu numvikana neza. ntabwo wumvikanaga rwose ndakumva, ntabwo nayumvaga mbere nanjye. Sorry, buriya ndaza kubaza abo ku buhanga bw'ibyuma niba bashobora kuza kuyedita kugira ngo iyo izumvikane kuri YouTube. Ubwo abatayumvise bashobora kuzongera kuzareba ejo, ishobora kuzaba yumvikana neza. Abantu nsabye imbabazi. Ibi umaze kuvuga hafite utubazo twinshi, ubwo urambwira uragerageza unsubize bitewe n'igihe tuza kuba dufite. Reka mpere ku ngoma ya Karinga wakomeje kuvugaho. Ingoma bigaragara ko yari ikomeye cyane, ndetse wavuze n'indi ngoma ngo yitwaga Rwoga. Harya ni Rwoga? Ndumva nagombye kuba narayize. Mu by'ukuri izi ngoma jewe ndazumva, sinzi niba hari abandi bantu, birashoboka ko hari abandi bantu bafite ibibazo nk'ibyanjye byo kwibaza izo ngoma. Mu by'ukuri ingoma bayikoresha nk'iki? Ese akamaro kayo kwari kuyivuza bakumva ijwi ryayo ko rirangurura neza, akaba ari byo byatumaga iyo ngoma bayiha agaciro kangana gutya ku buryo bishobora no kuvamo kumena amaraso y'abantu iyo ngoma yibwaga? Cyangwa se cyari ikintu cy'ikimenyetso bashyira hariya gusa kimeze nk'imana, nk'uko twumvise imana zo mu Buhinde? Mbese jewe iyo ingoma ntabwo numva neza ukuntu yakoraga, ntabwo numva niba yari iteretse ahantu, ntabwo numva niba ari nk'ingoma tuzi. Wenda hari abandi bantu nabo bashobora kuba bafite ikibazo nk'icyanjye. Ubundi nkibaza nti kuri izi ngoma zacu, natwe turakoresha ijambo ngo ingoma ya Kagame, ingoma ya Habyarimana, ingoma ya Kayibanda. Muri make iyo dukoresha ingoma biba ari nk'ikintu cya symbole. Sinzi niba hari n'ingoma iba ihari, ariko nkibaza niba uko tuvuga ingoma ariko n'izo ngoma zindi zari zimeze, cyangwa zo zari ingoma zigaragara koko. Nibaza nti twavuga ko izi ngoma cyangwa amateka y'ingoma hari aho uriye n'ubwicanyi tubona ubu. Izo ngoma muri make ntabwo numva ukuntu ushobora nko kuba paralelisme y'ingoma kuri icyo gihe cya kera y'ubu ngubu. Muri ubu butegetsi bwacu bavuga ko ingoma irepresenta neza. sinzi ko ikibazo biragoye. Reka ndebe ko biragoye, ariko rero kubera ubutegetsi dufite ubu byanoroha kubigereranya, kuko hari ukuntu bwenda kumera rwose nk'icyo gihe. Ingoma yari ibyo byose uvuze, yari ibyo byose uvuze, yari nk'imana, ikintu kimeze nk'imana y'ububasha y'ubutegetsi. Yarutaga igihugu, yarutaga umwami, yarutaga ibintu byose. Yari igihugu niba ari uko twabivuga, nka Karinga tuvuge. Ariko kandi ikanabazwa, hari ibyo Kanjogera avuze ati ingoma irabazwa. Ubwo yambaye agaciro kose mystique ifite muri we, kuko yashaka kwimika umuhungu we, na ya ngoma ikavaho akibariza akazana indi. Ariko mu bigaragara yariho ari ingoma ibaje, ndetse ikanavuga rwose bakayivuga. Ariko mu bihe bizwi byangombwa byagenwe, yabaga ifite twabyita protocole, yabaga irinzwe bikomeye. Hari abashinzwe kuyitaho kuva mu gitondo kuzageza umwaka ugashira, imyaka 100, bakayisiga, bakahari imihango ihoraho itarangiye. Ariko uretse icyo kimenyetso kigaragara, yabaga ari nk'imana y'igihugu. Ku buryo rero kuyiba, wabaga wibye igihugu, wibye abantu, wibye umutima w'igihugu, igihugu ukirangiye. Kuri ubu rero twabigereranya
tuvuge nko kuri ingoma iriho twabigereranya ubundi repubulika ziza iyo ngoma imeze icyo yavuyeho haza ibendera risa n'irihagarariye igihugu. Twavuga ibendera niko benshi babivuga ngo ni nk'ibendera, ariko nko ku ngoma ya FPR icyo bumvaga nk'ingoma ni nk'ibendera n'inzu z'ububasha, aho ububasha bushingiye bw'icyo kintu, yenda mu cyo twakwita ububasha bwo kwica, bwo gukiza, kugera gute. Wafata ibendera ukayiteranya n'ikintu wakwita tuvuge nka DMI n'iriya sekretari ya FPR ukabiteranya ibyo wabyita ingoma. Ibyo bintu ugiye ukabifata bikaba kabaye cyangwa ukabihindura. Niho abapfa bapfira, niho abatanga batangirwa, niho abaherwa baherwa. Hanyuma kandi ugasanga ibyo bintu, ibyo bizu, izo nzu zigera zikarusha agaciro yenda na rya bendera. Ni icyo kimenyetso kigaragara, ariko hakaba n'iyo pouvoir mystique iyobora ibintu byose, ku buryo nta n'undi mutegetsi ukibaho uretse icyo kintu abantu batazi icyo ari cyo. Urabyumva? Ngira ngo ngerageje kwisobanura. Ndabyumvise. Muri make ndumva uburyo busobanuye ari umuntu agutwara ibendera akanagutwara ibyo bya DMI aba asa n'ugutwaye ubutegetsi mu by'ukuri. Agatwara utwaye ibendera ugatwara DMI na sekretari FPR. Gusa umva bitabirangiye. Iyo ngoma iriho. Ubwo iyi niyo karinga tuvuge tuyite karinga. Kuko icyo kintu ugitwaye cyose n'amabanga mystique y'ubwicanyi n'ahategurirwa ibitambo n'ahategurirwa icyo uhatwaye n'impamvu zabyo. N'abacurabwenge bakora ibyo aho baba barunze. Nk'icyo kintu twakwita ingoma yenda icyo gihe, ariko cyagiraga n'imbaraga mystique, uretse ko n'ibyo bya DMI ari mystique nyine, none kugira ngo imbaraga zacyo nyinshi. Ikintu kivuga ngo umuntu apfa agapfa. Kugira ngo cyose. None se yenda reka tuvuge yuko ubu bwicanyi bwari bushingiye ku bintu byo kuba batwawe iyi ngoma karinga. Mu by'ukuri karinga ndumva yari hagarariye ibintu bikomeye cyane, ku buryo yari ikintu kiri prestigieux ku butegetsi. Shiremo n'imyembe buriya niba wararebye u Rwanda rwa FPR ushaka gucunga n'amadini rwarayafashe rurayamira, nayo yamizwe na DMI buriya. Ikibazo cyanjye mfite ni ukuvuga ngo yenda reka tuvuge yuko koko duhereye ku myemerere yabo, uburyo bumvaga ko umuntu ukoze kuri iyi ngoma karinga agomba gupfa byanze bikunze. None ugereranyije n'ubwicanyi buriho bukorwa ubu ngubu, ubona tuvuge ubona wabigereranya mu by'ukuri, cyangwa ubwicanyi bw'ubu ngubu bushingira ku busa? Kuko usibye yuko n'ibingibi ntabwo umuntu yabijustifye avuga yuko ngo babaga bafite icyo bashingiyeho, ariko nibura hari iyo ngoma babaga bumva ko basuzuguwe, babaga bumva yuko hari abantu bashaka kubatwara ubutegetsi. Ariko nk'uyu munsi no muri introduction nibamara kuyidita neza yumvikana neza, uraza kumva ko nabajije ibibazo mvuga nti ibyerekeranye no kuvuga ngo abantu ngo abategetsi ngo bambura abantu ubuzima ngo kubera inyungu za politike. Jewe ntabwo mu by'ukuri mbibona mu bwicanyi bukorwa kuri izi ngoma. Mu by'ukuri nabivuze ko ku bwa Habyarimana ndibuka, nubwo ntakurikiraga politike cyane, ariko ndibuka ko habaye ubwicanyi koko wabonaga ko bushingiye kuri politike. Nk'umugabo witwa Mayuya wishwe, ndibuka ko hari, ntabwo nibuka neza icyo bamwiciye, ariko nzi ko byari ibintu bwari ubwicanyi bushingiye kuri politike. Nk'abari abapolitike twumvise bishwe bari ku ngoma bayoboraga ku ngoma ya Kayibanda, benshi bishwe Habyarimana amaze kujyaho. Ibyo ngibyo twavuga ko koko biva muri kategori y'abantu bicwa kubera ubwicanyi bwa politike, inyungu za politike. Ariko nk'ubwicanyi bwica abacuruzi mu Rwanda, ubwicanyi bwica abantu b'abanyamideli, ubwicanyi bwica abartiste b'abaririmbyi nka Kizito, ubwicanyi bwica abantu ubona badafite ahantu bahuriye na politike, ubwo ushobora kumbwira ngo
bihuriye hehe n'ubu bwicanyi bukorwa kubera impamvu za politike? Ibyo bintu ubitekerezaho, wagira ikintu usobanurira abantu? Urakoze, mbabarira ikibazo cyanjye cyabaye kirekire. dusubiye inyuma rega, ingoma wanumvamo na ideoloji nayo irimo, ntabwo ari ikintu cyari kibi uroye, ni ukuvuga ngo ari ideoloji, ari imyemerere, ari ubwo bubasha no kubaho kuri icyo gihugu, k'ubwo bwami byabaga bihagarariwe n'iyo ngoma ari nk'ikimenyetso kigaragara kandi kanahabwa icyubahiro cyinshi cyane kiruta n'icy'umwami. Kubigereranya kuri ubu biranagoye kuko ibihe atari bimwe, ariko nyine n'icyo kintu kirimo ideoloji, kirimo ibiboneka, kirimo ibitaboneka, ku buryo ugikozeho kwanga karinga nk'ibyo muri iki gihe wakwita igipinga. Kwanga ingoma niko wabivuga, kwanga umwami, kwanga igihugu. Bakwise igipinga uba hanze ya ngoma twavugaga, ubwo biratuma wenda abantu twakumva icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo ni ikintu umuntu adashobora gukoraho no gutekereza kwanga, no gutekereza kuvuga, no gutekereza kubaza ibyacyo, kuko abenshi ntibaga babisobanukiwe, habagaho babizi gusa. N'ubu ni uko. Hanyuma rero tugarutse ku bitambo, urumva niba nk'umwami yaravugaga umukobwa wanjye reka mureke apfe, ariko nzafata hariya hantu nzamwicane n'umugabo. Na kera aho tugera ukumva umwami yohereje witwa Rubuga ngo ajye kumutabazi ubwami bwimba, akohereza gupfa. Ibyo bitambo byica, uwo mwana we ujya gupfa kugira ngo abashe, kandi hari ubundi buryo bwo kugenza. Ni ikibazo. Hanyuma rero uravuga uti kuri ubu kubera iki abantu bagipfa? Ese nabo ni ibitambo? Yego nyine ni politike n'uburiganya bwa politike, ni n'ibitambo. Uzi impamvu ari ibitambo se? Ugira se ngo burya iyo Kizito yishwe, hari undi muhanzi ntashobora gusa imyaka 10 nta muhanzi utinyutse kuvuga? Baramutamba kugira ngo abandi bose bacece. Ni ugukubita utwo iyo mitekerereze, ubwo bumuntu, ubwo buhanga bwabo bakabukubita ishoboka, kwidindiza igihugu n'abantu. Nyamihirwa wigishaga arapfuye, Kizito arapfuye, yenda ubwo bari muri ekole rimwe baragendanaga, ariko hari n'abandi. Ubikora tuvuge ko bitwa inda, ubikora hari ubutumwa bashaka gutanga. Wavuze Rwigara, none se uvuga Rwigara uvugiye n'abandi bacuruzi bakomeye kugira ngo nta message ugomba gutangwa se? Usuye mu nka Rujugira adahunga bari he? Uvuga ngo harimo gutamba. Ni ibitambo, nabo ni ibitambo ku nyungu za politiki, kugira ngo ububasha bwanjye bwiyongere. N'uyu muntu twabanye umeze nk'umuvandimwe reka muta, ibyo ni ukwikora mu nda. Abenshi bapfa hariya no kwikora mu nda, noneho ugashyiraho n'abandi bicwa. Abo twumva ari muri za FDI baricwa kugira ngo ubasha bwiyongere cyangwa bugumeho. Nushaka kuvuga cece ariko abantu bakanga bakavuga, kazagira bikanga. Na kera rero ubwo abo batangaga nk'ibitambo, ariko byo byanyuze yenda mu mihango, byanyuze mu bupfumu, bati dutange nde, ariko babumva ko bagomba kugira utango, kugira bagomba kugira utango. Dutange nde kugira ngo dutange nde kugira ngo abantu baceceke, dutange nde kugira ngo abaporoso baceceke, twitsinde muri iri dini, muri abayisilamu. Wakwica se nk'abashehe 2-3 buriya ntibaduha amahoro, uko nyine bakabarasa cyangwa bakagira gutya, bakaba ibitambo by'abandi. Haba ibyago ntibazaceceka, basigaye bakongera. Ni nawo muti. Wakwica abantu bahanaha, ubu ntibazaceceka. Ishyaka Beraseri, ni ishyaka n'akapina kabe ngo bavugaga n'abandi, aba batindi b'abanyakibaye ntibazaceceka, ntibazampa amahoro. Ese ubu twishe abapadiri 3 ntabwo Kiliziya yazaduha amahoro? Ese ubu wagira cyakanaka mu ruhengeri umuntu agatuka abantu baho, abandi ntibaceceka? Ni ibintu nk'ibi, n'ibitambo byo kugiza kategori y'abantu nk'abo. Wavuga nk'agasakure, ushaka kuba no gukura umutima abantu bari mu myanya yegereye hariya yarari, nibura ntihazagire n'undi utinyuka no kugira ibitekerezo bye. Hashobora kuba hariho ibitambo ubu ngubu mu Rwanda. Ikibazo no kumenya ngo ninde utamba ibyo bitambo, ni ibyande. Ese ninde ubyungukiramo? Ko akenshi usanga ari n'igihombo ku gihugu.
kera rero ugumva ibitambo byabagaho ku nyungu za politiki n'ibyo tuvuga ngo ntibikabe cyane cyane guhera ku bagore harimo n'abatwite ariko n'abagabo ntibatambwe. Muri iki gihe rero naho nk'uko barwanaga gukomeza ubutegetsi bwabo naho ibitambo biratangwa kugira ngo ubutegetsi bukomere cyangwa se bugumeho. Ni uko mbona iyicwa ry'aba bantu bose bishwe, izi liste zose abantu bishwe ntitumenye ibyabo, baricwa nk'ibitambo by'ingoma iriho igumeho cyangwa se ikomere kurusha. ngira ngo ngerageza gusubiza igisubizo cyawe ariko nyine ibyo bitambo bigomba guhagarara. igisubizo urakinshubije kuko hari igihe wa mugani umuntu yibwira ngo nta nyungu politike ziri inyuma, ariko uko bisobanuye wa mugani Kizito nubwo bwose nubwo yari umuhanzi ariko yaririmbaga wenda nako turabizi neza ko message yatangaga y'ubwiyunge atariyo Kagame ashaka gutanga. Ntabwo ashaka ubwiyunge, ntabwo aribwo abona bushobora, yenda hari icyo abona bubangamiyeho ingoma ye no gukomera kwayo. Hari igihe wa mugani umuntu yibwira ngo nta politiki birimo ariko umuntu yabishatse aranayibona. Muri Kizito hariho ubutumwa abasengaga mu Kiliziya Gatolika, hariho ubutumwa abavugaga ubwiyunge, hariho ubutumwa aba banyapolitiki bose bari gushaka kwegera abanyarwanda no kubinginga babaye Ingabire ba Diane bingingo bantu mujye hamwe, hariho ubutumwa abahanzi niceceka, hariho ubutumwa muri Kizito buriya ni kategori nyinshi zibona verisi zihabwa sopo ni benshi n'abanyarwanda benshi cyane. Hariho ubutumwa n'abandi bagomba kuzajya gusura yenda bo muri Kongo bari mu, hariho ubutumwa abantu benshi kandi b'amoko menshi banguye navaho. Hari abaceceka, umutegetsi rero yagira ibyago hakaba n'abandi bagikomeza bakomeza kurya iyo nzira ntabwo ari inzira. Abakera naberega ibyo bitambo barabitangaga, baramaranaga cyane imiryango. Kadusubire nk'ibyo gihe cya Kanjogera yishe hasika umwami, hahimba imigambi kugira ngo yimike umuhungu we Musinga. Hari n'abavuga ko ari ibintu byari byaratangiye imbere mu ntambara nyine y'abitwa Bega n'Abanyiginya, bashaka gufata ingoma yuzuye. Banavuga ko Kanjogera ashobora kuba yarabyaranye Musinga na musaza we Kabare, akaba yari umwega nyine wuzuye. Ariyo mpamvu bashaka kumwimika ku ngufu kugira ngo babe batangiye ntuza dinasiti ya Bega itazahagarara. Nabyo reka tuvuge dutyo. Hanyuma abandi bakavuga ko nyine guca icyo kintu byajyanye n'ibindi by'imivumo. Musinga ntiyatwaye, Rudahigwa ugiyeho ntiyabyaye, Kigeli ntiyabyaye, ntiyanatwaye. Ubwo iyo ngoma Bega bakishyira mu ntoki ntiyigeze iba ingoma kugeza ivuyeho ijya mu Marangara naho iva ijya mu Bushiru, ariko igarutse nyine no mu Bega. Ngubu iyo bashatse icyo gihe ngubu barayishyikiriye. Twabivuga dutyo nubwo yenda ntaho bihuriye ariko byanahahurira rero buriya. Yenda ikiza aho bitaniye nuko ngubu ari repubulika, hariho inteko ishinga amategeko, minisitiri ubasha ntabwo buri mu biganza by'umwami mu bipapuro byanditse. Ariko mu by'ukuri byanaba kimwe. Urumva ko intambara z'amoko zitashye, ariko nta hantu zishingiye mu by'ukuri. ntaho birababaje cyane. Reka tuvemo Okay, reka tuve kuri iyo ngingo wenda y'ubwicanyi n'ibiki, tujye ku bindi wavuze nabyo muri nagizeho utubazo ku byerekeranye n'iby'amateka wagiye utugezaho. Unavuga ko hari igihe bayagoreka amateka, ariko hari n'umuntu ushobora kuvuga atetse ko histoire y'u Rwanda ko ari iya kera cyane nk'uko wabivuze, ko ari iya kera cyane ku buryo kandi ko nta nyandiko zabagaho. Hari uwavuga atetse wowe amateka utubwira
abantu bayizera bate kubera iki ayawe yaba atariyo agoramye. Icyo ni ikibazo kimwe nakubaza kuko hari nk'aho uvuga utubwira ko abami twebwe ndumva hari abantu benshi cyane dushobora guhuriza kuri icyo kintu yuko abantu bose bazi yuko abami bari abatutsi, bari abo mu bwoko bw'abatutsi, ariko wowe uratubwira ko ngo hari umwami witwaga Nkuba ngo uwo yari umuhutu. Yewe ntabwo nari mbizi, yenda hari n'abandi batari babizi, hari n'undi mwami ubanza wavuze. Ibyo bintu bikaba bitandukanye muri makeya na histoire dusanzwe tuzi. Epi hari n'ikindi kintu dukunze kugarukaho tuvuga yuko ubwoko bw'abatutsi n'abahutu mu by'ukuri ari ibintu by'urwitwazo ko bitigeze bibaho, ukunze kubigarukaho cyane, ariko hari n'uwabaza ati ese uhera hehe ubivuga, ese kubera iki? Par exemple nk'ukuntu tubizi tuzi yuko en general abahutu n'abatutsi ku mubiri usanga hari igihe ureba ukavuga uti uyu nguyu ni umututsi urebye ukuntu asa gusa. Tuzi ko abahutu baba bafite ngo amazuru manini, baba bafite amazuru manini en general, usibye ko atari buri gihe. Tuzi ko abatutsi bakunze kugira amazuru maremare. Hari umuntu ushobora kuvuga ati ibyo bintu uza ayo mateka utuzanira utubwira ngo ibyo tuzi ntabwo ari byo, kuki wumva iyo verisiyo yawe ariyo tugomba kugenderaho kandi twari dufite n'ibindi nabyo tubona bifite aho bishingiye? Ushobora kugira icyo wasobanurira abafite imyumvire nk'iyo ngiyo? Ega buriya abami ntabwo bari abatutsi, ntabwo bavuga ko atari n'abatutsi, ahubwo buriya umwami ntibamwitaga umututsi, yabaga ari hejuru y'ayo moko yose. Nabyo nyine twabyita uburyo bwo kuvuga. Ariko turetse n'ibyo rero, nko mu Burundi abaganwa bayoboraga bari n'abahutu benshi b'abami Burundi, bavuga amoko y'abatutsi ntiyajyaga no mu butware rwose kuba abami. Mu Rwanda naho hari impugu nyinshi kimeze nka federasiyo se cyangwa iki, ariko abami b'abahutu bari benshi mu bice byinshi. Ubundi mu Rwanda cyenda uretse abagore b'umwami benshi, inkomoko yo kwa Gihanga bayumvise ko abantu basa n'abavangavanze. Ntabwo wavuga rwose ubwoko ngo buhamye bw'umwami, ariko mu bivugwa bavugaga ko atari umututsi. Ni uburyo bwo kuvuga, yenda n'ibyo twakwita ururimi rwo muri izo nzego z'ubuyobozi, ntabwo byavugaga ko umwami ari umututsi. Hanyuma tugarutse ko ukuntu umuntu yasaga rero, ese ugira ngo abatutsi ayo mazuru uvuga nabo bayagira cyangwa abahutu? Ubirebye neza ko babona ingero nyinshi cyane na benshi, ariko aho bituruka henshi ni uko mu Rwanda rwatuwe n'abantu nyine bava impande zinyuranye. Harimo abava muri ayo moko agira amazuru ameze gutyo, hari n'abava mu yandi moko, ariko nta batutsi baje ngo bazire igihe kimwe. Nubwo twita abatutsi bafite uko kuntu basa, hari abaje mbere n'abaje nyuma mu bihe binyuranye ntibatuye rimwe. Nubwo twita abahutu bafite amazuru n'abandi, hari abaje mbere n'abaje nyuma. Ntabwo ibice twita abatutsi abahutu n'abatwa byemera. Niyo ubajije abandi, niyo usomye, niyo ushakishije, usanga ntabwo kariya gace katuwe ngo babaraje aba bakurikiyeho. Izo ni inkuru ziryoshwa n'abanyapolitike ku nyungu zabo. Naho ubundi abantu biyiziraga uko bashaka. Hari abatwa baje imbere, hari abatwa baje nyuma, hari abatutsi baje imbere, hari abatutsi baje nyuma, hari abahutu baje imbere. Ndavuga ibyo twita abahutu ngubu. Usanga nta naho bihuriye mu by'ukuri n'ubwoko nyabwo. Ni uko nguko twabivuga. Ikindi cyabisobanura nicyo twakwita class. Abantu bo mu nzego zari zikomeye bashingiranaga n'abandi. Umwami akaba yashingira umwami w'Ikaragwe, akaba yashingira umwami w'Induga, nk'uko twabivuze, yaba umututsi yaba umuhutu. Nk'uko no mu Burayi umwami wo muri Autriche yashingiraga uwaha, iyo miryango yarashingiranaga, bikaba byatuma hari n'ukuntu bagaragara. Ibyo nabyo bishobora gutuma hari uburyo bagaragara hanze, imirire, uko bafashwe n'ibindi. Ibyo bishobora gutuma unababona ukundi. Nubona abo ba kera twitaga ko ari ibikomangoma, bagiraga metero hafi 2.
ngubu baba bakomokaho ushobora no gusanga afite metero imwe n'igice. Kagame wareba uko areshya ariko ukareba abana uko bareshya, uvuga ngo kuri generasiyo ya kabiri bakuriye muri iyo karasi yo hejuru bashobora kuzahinduka za metero ebyiri twabonaga kwa ba Ruhena Nkiza. Habyarimana iyo abana be bagwa muri ya karasi ngira ngo ntibareshya nawe nubwo atari mugufi bari kuzazamuka nabo yenda kubera uburyo bafashwe imirire n'ibindi. Uvuga ngo hari ibyo byose birimo rero, hari inkomoko, hakaba uburyo bafashwe, hakaba n'imiryango irobanuye bashingiranaga gusa badashyingirana n'abandi, kuzagira igihe havamo ikintu gisa n'ubwoko bundi bushya. Ni byinshi rero biravangavanze muri make, ibyo twita Hutu ubu ngubu rwose nta hantu bihuriye. Ndumva ari ikintu nabivugaho. urakoze ndumva turi urimo usubiza ibibazo byanjye nubwo naguhata ibibazo byinshi, ariko turagenda tugana no ku musozo, ariko mfite nk'akandi kabazo cyangwa kamwe cyangwa tubiri mbere ko dusoza. Nagira ngo wongere unyibutse ukuntu mu moko amwe, mu bwoko bumwe habamo abo twita Abatutsi n'Abahutu arafwa. Ibyo bintu ukunze kubisobanura ndetse n'abandi bakunze kubisobanura, ariko ntabwo ndabyumva neza. Ukuntu tuvuge nko mu Banyiginya hashobora kubonekamo ubwoko bw'Abahutu n'ubwoko bw'Abatutsi. Ibyo epi akandi kabazo mfite, hari aho uvuga ko wavuze ko uwitwaga Mututsi ari we wabyaye ubanza Rwega, donc hari naho Abega baturutse, ukaba uvuga yuko Abega ari bo mu by'ukuri b'Abatutsi. Nkaba nibaza niba muri ayo moko kwa kundi mu yandi moko usanga harimo Abahutu n'Abatutsi, ese Abega bo nta Bahutu n'Abatutsi babamo? nibo bahuhaje ikibazo nakirangiza. Hari umwe ngo Sekarije niba atari umusinga ari umwega sinzi cyari. Ni ukuvuga ngo barimo benshi cyane rwose. Izo nkuru reka tugaruke kuri Serwega wa Mututsi babimanuka. Buriya impamvu navuze ko ari inkuru usanga rimwe na rimwe utamenya aho zihereye zihuriye n'ukuri cyangwa zibitaniye n'ukuri. Nujya mu Bayahudi bazakubwira umuntu witwa Kanaka uvuka kwa Kanaka, uzagera kuri Dawudi bazagenda bajye kuri Adamu cyangwa undi baribana muri Korani cyangwa mu bindi bitabo. Ndetse hakaba n'ubakubwira rwose ngo Adamu muri quartier yaratuye naho, ariko wareba amasiyansi n'abandi ugasanga ntibishoboka, ntiyanabayeho atyo, yanabaye yenda he sinahariye, ariko ntibishoboka. Ariko rero kubera ko abantu batunganyije inkuru ikazatugeza aho ngaho kwa Mututsi, kwa Kigwa n'ahandi, ni ukuri, ariko gushobora n'ukuri kw'igishushanyo ibyo nabyo birashoboka. Tugomba kwifata twitonze. Wanambaje ngo kuki izo nkuru zaba arizo bakwemera. Izi ni inkuru mbana mu bantu benshi cyane no mu mitekerereze myinshi, yenda nubwo nakongeraho n'akanya. Harimo abakuze, harimo abajijutse, harimo ababyanditseho, harimo abashakishije bakabura igisubizo, harimo abagerageje gutanga ibisubizo. Iyo barebye bose usanga batabasha guhuza, ariko icyo wapfa kuvanamo ni uko u Rwanda ari urwa kera cyane. Inkuru zivugwa mu Rwanda hashobora kuba harimo izabaye mu myaka 1000 zikaba zarabereye yenda n'ahandi, ukongera ukavanamo ko hari n'ukuri abanyapolitike biremera. Kumva ngo Ruganza yagiye mu mwobo amaramo iminsi 3 aza kuzuka, ejo bundi ukumva Kabira avuga ukuntu yarwanye n'intare, biya bikomeje bagakora iyo nkuru, ushaka kuzavuga ukuntu yaza ahetse intare cyangwa ayifashe kurwara, ibyo nabyo bikazajya mu bindi. Urumva inkuru ishobora kuza no gutyo. Hari inkuru nyamara ngo yafashe intare bararwana. Hano bishobora kuza nyine umuntu akazaba legende kandi rimwe na rimwe yarabyiremeye cyangwa byaranabayeho. Ntabwo mvuga ko abari batarwanye n'intare ngo ayibashe cyangwa se ayibashe cyangwa undi. Ubwo ni urugero mfashe gusa rwo bajya batinza yenda n'ijambo yanavuze aganira. Urumva rero hari amakabya nkuru abantu bongeramo nk'ibyo bya Gitore, imbwa agiye gutora umwana. Hari umuntu wakora
umwene gitora akaguhitana kubera umujinya ngo uramututse cyangwa umugize ute, ibyo birashoboka. Hanyuma rero ibyo byo gusubira kwa ba Seruganda na ba Mututsi ni ukuvuga ngo ni inkuru ifite ikitwereka ikitubwira, ariko ikaba n'inkuru n'ubu bakabaye Abatutsi, ariko haje kuzamo n'ibindi bya classe sociale, by'imihango mu idini, abazamutse bageze kuri uru rwego bakaba bimera nk'amagarade nanone bwa Bututsi, haje kuzamo n'iyo nkomoko nyine yo kwa Mututsi. Ni byinshi biravangavanze buriya abantu byasaba ko babiganiraho, ariko kubipfa ubu ngubu by'abantu bavuga ngo tugiye gutema aba rwose nta hantu bihuriye, cyangwa kudatema nta hantu bihuriye. Ni ibintu twagombye kujya twumva dushakisha dusobanurirwa, tugashyiraho amashuri. Ariko ntabwo politiki turimo n'intambara turimo zashingira kuri byo, ko nta sansi bifite, nta sansi. Ni ushobora kurwanira Ubututsi utari we mu byo dutekereza no kurwanira Ubututsi utari we. Sinzi niba nisobanuye. Twagombye kuba dufite intambara zishingiye ku bindi, dufite ibindi turwanira cyangwa turwanya bitari ibyo ngibyo. Nka kuriya twabivuze nyine, ibitambo by'amaraso, abicwa, abaceceka, ngizi intambara tugomba kurwana kugira ngo abantu bumve ko atagomba guceceka bariho bakubita nk'umugore utwite, ko atagomba guceceka bariho batora itegeko ridashobotse, ko atagomba guceceka ari depite bariho bafunga umugore umwe, babiri, batatu, bicaye aho ngaho nta kintu amaze, ategeka urukiko. Yagombye no kudemisiyona cyangwa bakavamo bose, abadepite bose bakagenda. Bafashe Diane, bafashe Nyina, bafashe Ingabire, bafashe inzi abagore twabarondora na wa wundi wavuye mu Bwongereza twite, ni benshi cyane. Wicaye mu ntebe wasamye basuka mu kanwa gusa waba umaze wakubita ikibazo cyawe. Icyo kikoma kugira ngo cyasobanure. Harimo ibyabayeho n'ibitarabayeho byavanzwe mu nkuru zimwe. Tumvari urakoze cyane Bamara. Ni ukuri ibi bintu iyo yifije ukuntu uyizi kandi uyizi byimbitse, ntekereza yuko Abanyarwanda dufite amahirwe akomeye cyane kukugira, kandi ukiri muto, kandi cyane cyane ubanza amahirwe menshi cyane afitwe natwe abagize ikiganiro cya Tuganire, kuko hari byinshi cyane kuva watangira kutuganirira amaze kunguka ku byerekeranye n'ingoma ya cyami n'amateka yacu y'u Rwanda. Nkaba mbigushimiye cyane ku buryo rwose ndatekereza ko n'abadukurikiye nabo ibiganiro byawe bibashimisha. Ubu rero tukaba turi hafi no gusoza. Nagira ngo uramutse ufite ijambo wasangiza abatwumva ryo gusoza, uyu ni umwanya, kuko nurangiza ubwo ndatanga ubutumwa bwo gusoza. Urakoze. Ijambo nta rindi, ni amagambo navuze n'ubundi isa n'usoza ikiganiro cyo kuvuga ngo igihe navugaga nti nitwirinde guhishira no gucurika amateka ku nyungu za politiki, duhereye ku ya vuba. Niducike ku ngeso yo kuvuga ngo abishwe n'ibishwe, niducike ku ngeso yo kuvuga ngo abapfuye barigize, nidusigeho gushinyagurira Abanyarwanda, kandi ntidutinyuke kurwanya iterabwoba, kuko niryo rizatuvana mu bwa bwoba bwo kuvuga ibintu uko bitari. Nitwange rero kandi turwanye iterabwoba aho riva rikagera. Niba ngombwa tumanura agati twamanutse tutazi ibyo turimo, cyangwa se kamanitswe n'abandi bakatumanika tutabishaka. Ubundi rero twirinde guterwa ubwoba, ntihagire udutera tumunanire, keretse nawe dutera dushakira icyiza tubibona ko ari icyiza cyacu. Ariko kwemera gukangika nabyo ni ikibazo, no gutinya kuvuga ikibi. Nibyo. Urakoze. Ni wowe ukoze
Prosper Bamara kandi nizeye yuko n'ubutaha nituguhamagara uzatuganirira uzaza ukatuganirira utatugoye nk'uko wabikoze uyu munsi n'ubushize ndetse nkaba ngushimiye cyane ubu nkaba ngiye tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu. Bakunzi bacu nongeye kubashimira cyane ko mukunda ikiganiro cyacu kandi mukanabitubwira ndetse twaba hari n'aho twakosheje mukadukosora. Nkaba rero mbashimiye ko mwadukurikiranye kandi muzanatubwira uko ikiganiro cy'uyu munsi na Bwana Prosper Bamara mwacyakiriye. Nkaba nizera neza yuko mubonyemo impanuro nyinshi cyane cyane yuko ibintu byo gupfa ubusa dukwiriye kubirenga tukarangamira ibintu bifite akamaro. Nk'umwanzuro, abanyarwanda baravuga ngo nta mwuga udakiza usibye uwo kuroga. Muri uyu mugani kuroga bihagarariye n'ubundi bwicanyi bwose. Mbese umuntu ashatse yavuga ati nta mwuga udakiza usibye uwo kwica. Sinirengagiza ko bitoroshye guhagarika ubwicanyi bw'abasiriyo killers bayoboye igihugu cyacu, ariko byanze bikunze dushobora guhagarika ibikorwa byacu byo gufatanya no gusiza umurindi abo bicanyi. Muri miliyoni z'abantu bamaze kwicwa n'abategetsi bacu, nta n'umwe muzumva ko yishwe n'izo nkoramaraso bituma abandi gukora ayo mahano zo zicariye mu masaro yazo nk'uko Prosper Bamara yabivuze, hamwe n'imiryango yazo zinywa wayini ziryohewe n'ubutegetsi. Amakuru mwumvise inkuru y'umudamu ukiri muto cyane bise Nadege kubera umutekano we wiyemereye ko yamaze imyaka 5 Montreal muri Canada yitwa ko ari umunyeshuri. Uwo mudamu wigiraga ku misoro y'abanyarwanda kubera ko ingendo ze n'amarezi byose byishyurwaga n'imisoro ya guverinoma y'u Rwanda, donc n'igihugu cya guverinoma cy'u Rwanda, yaje guhishura ko ataje muri Canada agenzwa na kamwe, ko mu by'ukuri igikorwa nyamukuru cyari cyaramuzanye muri Canada atari ukwiga, ko yari yarahawe akazi k'ubutasi, ko hari abantu yari yarashinzwe gutangaho amakuru ayashyikiriza umwe mu bari bahagarariye ambasade y'u Rwanda muri Canada. Uwo mudamu avuga ko byagezeho uyu mukozi wa ambasade akaza kumwotsa igitutu amubaza impamvu yatindaga gusohoza inshingano bamushinze. Uwo mudamu avuga ko yaje kwibaza ibyo arimo, agasanga imirimo yashinzwe igamije kwikora mu nda, kuko yaje kubona ko abantu u Rwanda rwasabaga ko bakorerwa ubutasi byabaga bigamije kubahohotera no kubica, niko kubivamo asaba ubuhunzi muri Canada. Nk'uko mwabyumvise ntibyamworoheye kuko ubusabe bwe bw'ubuhunzi bwateshejwe agaciro. Guverinoma ya Canada ivuga ko kuza ubeshya ngo uje kwiga kandi uje kuneka bene wanyu bitajyanye n'amabwiriza y'ubunyangamugayo Canada igenderaho. Uwo mudamu yajuriye asaba ko guverinoma ya Canada yaca inkoni zamba bakazirikana ko asubiye i Rwanda ashobora kwicwa kubera ko atashoboza ubutumwa yahawe. Uwo mwana w'umukobwa na n'ubu aracyategereje igisubizo azahabwa. Ku batabizi, kubaho mu cyeragati nk'icyo muri ibi bihugu biragatsindwa. Nta kintu ushobora kugeraho mu buzima igihe cyose utaremerwa muri iki gihugu, na cyane cyane iyo ufatwa nk'umugizi wa nabi nka Nadege. Umukozi wa ambasade yavugaga wamwakaga raporo ikitaraganya, byashoboka ko ari uwo twumvise wahawe amasaha 28 yo kuva ku butaka bwa Canada, ariko icyo gihe twari tutarasobanukirwa kuko iyi nkuru ya Nadege yari itarasohoka. Usibye ko ibikorwa nk'ibi by'ubutasi n'ubugizi bwa nabi bukorerwa abanyarwanda bari muri diaspora biciye muri za ambasade z'u Rwanda ari byinshi cyane, bikaba ari nayo mpamvu hari imiryango myinshi y'abanyarwanda yamaze kwishinganisha muri polisi z'ibihugu byahungiye
bahungiyemo. Banyarwanda banyarwandakazi, nimureke gushyira ubuzima bwanyu mu bibazo mushyigikira abanzi b'indashima babadindiza mu mibereho yanyu n'imiryango yanyu, babambika ibyasha by'ubugizi bwa nabi. Mwange kuba inkoramaraso. Nadege aho ari ubu yagombye kuba arimo yubaka ahazaza h'umuryango we. Iyo afata icyemezo cyo kwihakana izo nkoramaraso akinjira muri Canada, ntagifate impitagihe. Reka twizere ko ubusabe bwe buzageraho bukemerwa, kuko agize ibyago agasubizwa i Rwanda, izo nkoramaraso ntabwo zamugirira impuhwe ngo ni uko yigeze kuzikorera. Uwo mukozi wa ambasade nawe ukiri muto cyane wemeye kuba umufatanyabikorwa n'inkoramaraso, nishidikanya ko byamwandurije dosiye ko atazapfa yongeye kwemererwa kugaruka muri iki gihugu cyangwa no muri Amerika, kuko Canada na Amerika ni impanga. Ndangije nshimira umutumirwa wacu namwe mwese mwadukurikiye. Abashaka kutwandikira ndabibutsa ko email yacu ari tuganiretwesehamwe@gmail.com, tuganiretwesehamwe@gmail.com. Dushimiye kandi abari ku buhanga bw'ibyuma, tunabasaba kudukura muri studio.